Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mama Ebenezer, karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi 118, umurongo wa 16 kugera ku wa 17. Haravuga ngo ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru, ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Sinzapfa ahubwo nzarama ntekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze. Amen. Imana ishimwe, Data wa twese ahabwe icyubahiro. Ndabibutsa ko turi gukoresha amaraso ya Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu niyo adukuraho izi impfu zo mu mwuka, impfu zo mu mubiri, impfu izo arizo zose, impfu zica ibyacu. Satani yaje kwiba, kwica no kurimbura. Nubwo iyo atakwisha arakurimbura, iyo atakurimbuye arakwiba. Yaje kwiba, kwica no kurimbura. Ni ugucunga rero. Niyo mpamvu tugiye kwikuraho iki cyuka cyica. Iyo utapfuye akabona ntupfuye, araza akica amahirwe yawe. Waba udapfuye akica ibyawe, akica mu bawe. Oya, turabihakana. Tugiye kubivuguruza, niturangiza tubisibe, niturangiza twatura ukuboko k'Uwiteka binama hamwe n'amaraso ya Yesu. Bishyirwe hejuru, Uwiteka dukorere ibyo butwari, izina rye rishyirwe hejuru, icyubahiro cy'ibyo tumushime, tumuhimbaze, hadukorera ibyo butwari bikomeye n'ibyoroheje. Ariko nuko iki cyuka kizaba cyatsinzwe. Hari n'igihe Imana yaguha ibintu ko harimo icyuka cyica, icyo bagushyizeho cyangwa se ibyo nawe wizaniye bitewe n'amagambo y'inturumbutsi. Icyo gihe hazamo no kwihana. Hari abantu bihamagariza ibibi kubera amagambo y'inturumbutsi cyangwa se kuvuga ibintu byo guhubuka. Ibyo byose mu byihane dukoresha amaraso ya Yesu Kristo. Turanda dushimira Imana umunsi duhaye, niturangiza dusenge sasa. Haleluya. Ndagushimira Mwami, ndagushimira kubw'ukuboko kwawe urambuye ukaduha umunsi. Ndagushimira ko amaraso yawe aduhesheje ubundi buntu bw'umunsi. Ndagushimira imbabazi zawe, ndagushimira urukundo rwawe. Haleluya. Himbazwa Mwami, shyirwa hejuru bwa amamara Mwami. Haleluya. Himbazwa Yesu. Turagushimiye kubw'uyu munsi, turagushimiye ubuntu tugiriye, turagushimiye umunsi turawakiriye n'ubuntu bwawo. Ijambo ryaravuga ngo buri munsi uzana n'ubuntu bwawo n'ibyawo. Turakiriye ibyiza ibyo wateganyije kuri uyu munsi, byose Satani yashyizeho bivemo mu izina rya Yesu. Uyu munsi twinitse amaraso ya Yesu, buri saha uyu munsi twinitse amaraso ya Yesu. Turagushimiye ubuntu tugiriye aho turi bujye Mwami, turagushimiye gahunda z'uyu munsi, turagushimiye niwe utegura ibyacu byose biri mu biganza byawe. Haleluya. Ndagushimiye Mwami, ibyanjye byose niwe ubishyira ku murongo maze ukabimpa. Ndagushimiye ko mpaye uyu munsi ukawumamo n'akado y'ibyo wasizemo byose. Ndagushimiye. Haleluya. Himbazwa, ugize neza Mwami. Turasenze Mwami Yesu, ndasenze ukuboko kwawe kw'iburyo gushyirwe hejuru kuri nge, gushyirwe hejuru mu buzima bwanjye, gushyirwe hejuru ku minsi yanjye, gushyirwe hejuru mu mwuka wanjye, mu mubiri wanjye, mu bugingo bwanjye. Ukuboko kwawe kw'iburyo gushyirwe hejuru kandi kunkorera iby'ubutwari, ukuboko kwawe kw'iburyo. Haleluya. Ndasenze, ndavuguruza, sinzapfa nzarama, sinzapfa ahubwo nzarama, sinzapfa ahubwo nzarama, sinzapfa ahubwo nzarama, sinzapfa ahubwo nzarama, sinzapfa. Njye Mama Ebenezer, sinzapfa ahubwo nzarama, sinzapfa ahubwo nzarama, sinzapfa ahubwo nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo yawe Uwiteka we wakoze. Ntekerereza abantu imirimo yawe Yesu, ntekerereza abantu imbabazi zawe, ntekerereza abantu ukuntu ugira urukundo, ukadukunda, ugakunda n'abandi Mwami, ukatwikundira, ukatugirira neza. Haleluya. Ndabigushimiye Mwami. Shimwa, shimwa Kristo, urukundo rwawe nibwo rukudukuraho. Twebwe bari bapfuye tuzize ibyaha byacu, watuzuranye bazima na Kristo. Ntidupfa twebwe turarama, tugatekereza ku mirimo y'Imana, tukayitekerereza abantu. Duhe izina rya Yesu kubw'amaraso ya Yesu Kristo, mpagaze mu buntu bw'igorogota n'imbabazi z'Imana. Yesu
Yesu, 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 Yesu. Ndikuraho icyuka cyose cy'urupfu, ndagikuzaho amaraso ya Yesu. Umwuka wose wica, wicaga amadosiye, wicaga ibihe, wicaga ibintu, wicaga amaserivisi, mu izina rya Yesu wacyuka we cy'urupfu, ukenyura umwuka ukenyura, ndakwikuraho kubwo amaraso ya Yesu. Ndakwiyuhagiye, ndakumenagura amaraso ya Yesu. Nonaha aho wari warafashe ibyanjye bigapfa, ndakumenaguye amaraso ya Yesu. Wari warafashe ibyanjye bikananizwa, ndakumenaguye amaraso ya Yesu. Igitondo umenagurike, umenagurike n'umuvungukira mbitaye mu nyanja y'ikuzimu, mu muriro bihireyo, mu nyanja yaka umuriro bihireyo, bikongoke burundu burundu. Buri cyuka cyose cy'imfu gisutsemo umwuka wera w'Imana w'umuriro, ukimire gishye gikongoke mu izina rya Yesu. Utazongera kwibukwa mu izina rya Yesu. Twebwe turarama ntidupfa, ngewe ndarama simfa, ndarama simfa. Wa Kristo uri muri nyaruta, uri mubizi, Kristo uri muri nyaruta ibyo byose, Kristo uri muri nyaruta, ruta, Kristo uri muri nyarakomeye, Kristo uri muri nyarakomeye. Sinzapfa nzarama kugira ngo ntekereze abantu imirimo yawe Mwami, ntekereze abantu aho wankuye, ntekereze abantu ukuntu utangaje, ukuntu ugira neza, ntekereze abantu ubwenge bwawe, gukora kwawe. Haleluya. Shima Mwami, shima gitare cyacu, shima Mukiza, shima Ebenezer ni wowe, shima nyiri icyubahiro, shima nyiri ububasha, shima nyiri ubushobozi, shima Yesu. Haleluya. Ndagushimiye Mwami, ndakwamamaje ni wowe, ni wubahwe. Ndasenze ng'amaraso ya Yesu nanyozeho buri cyuka cyica, muri w'Imana n'ugitwike mu izina rya Yesu. Cyari cyarafashe kugira ngo cyice ibyanjye, muri w'Imana n'ugitwike. Sinzapfa nzarama, nta byanjye bizapfa, ubwo ibyanjye birarama mu izina rya Yesu. Icyuka kinyatsi gishye gikongoke nonaha mu izina rya Yesu. Aho cyariciye ibyanjye n'amasezerano yanjye, ndakivuguruza mu izina rya Yesu, ndakivuguruje mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Turagushimiye Mwami, ndaguhimbaje Mwami, ndakwamamaje Mwami. Haleluya, haleluya. Singizwa niwe Mwami w'abami, himbazwa niwe Mwami w'abami. Urakoze Mwami, urakoze Yesu. Yesu ushimwe, ushimwe ko mu maraso yawe ntituhapfira, ushimwe ko mu maraso yawe twebwe turama, ushimwe ko mu maraso yawe ibindi bimenyetso byose byaturokarizaga kugira ngo batugirira nabi, bashaka kutwica, bishaka kutwica bitwice, tubisibishije amaraso ya Yesu, tubyihanaguye mu mwuka wacu, twinjije nk'amaraso ya Yesu mu mibiri yacu. Baturebaga bakabona ibyo bimenyetso byo kutwicisha, muri w'Imana ubikongore mu izina rya Yesu. Buri nzandiko zose zishye zikongoke. Twebwe turarama ngo dutekereze abantu imirimo yawe Mwami. Ndatura ukuboko kwishobora byose kuntwikire, gutwikira umutwe wanjye, igihimba, amaguru n'amaboko. Ukuboko kwawe Mwami Elishadayi gutwikira abana wampaye, gutwikira uyu mugabo wampaye. Ukuboko kwawe kw'iburyo Yesu gukore Mwami, gukore mu buzima bwanjye, gukore mu mateka yanjye, gukore tukubona uhinduye ibintu, tukubona uhinduye ibyanze guhinduka, tukubona uhagurutse Mwami. Haleluya, shimwa Yesu. Yo amamara Mwami, himbazwa Mwami. Icyubahiro kibi cyawe, icyubahiro kibi cyawe. Turagushimira Yesu, turagushimira gitare, turagushimira Mwami w'abami, turagushimira wowe uriho kandi uzahoraho iteka ryose. Turagushimira. Haleluya. Himbazwa, himbazwa Mwami, himbazwa Mwami. Haleluya, haleluya. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Shimwa Mwami, shimwa. Mana numva nuze no kugushima
karobo tukije iki cyuka kica cyari cyadufashije impiri cyo kugushima ko duhaye amaraso Yesu ko wayaduhaye akariye dukura kamira buri mwuka wose buri kintu cyose cyatwibukizaga cyaturekaramaga amaraso Yesu akakimira mpiri akakidukuraho umwuka wera ukore ndagushimiye mwana urakoze mwana mu mwuka wacu turame mu buzima bwacu turame ibyacu byo dutunze turame abacu barame mu izina rya Yesu uyu munsi amategeko yose yari yanditse mu isi y'umwuka amen agurwe n'imbaraga z'umusaraba igorogota asante Yesu haleluya uyu munsi uganze mwami ibyari kutwica bimirwe mpiri n'amaraso ya Yesu ibyari kutwirukankana ibyari kutunaniza kubw'uyu munsi watwihereye buri saha y'uyu munsi umugambi wose wica satani byo shaka kurundaho no gushyiramo bimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu Kristo asante Yesu ndagushimira mwami ndagushimira cyane icyubahiro n'ikuzo bibi byawe ndagushimiye mwami haleluya himbazwa mwami amen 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 Imana ishimwe amen Imana ishimwe amen numva ntahagarika gusenga nagumya ngasenga Imana ishimwe amen oh haleluya amen ugira umunsi mwiza reka nkwibutse niba utarakora subscribe uyikore kandi dusangize n'abandi twese abari bumva iyi video usangize n'abandi